Reka tugaruke uyu mwana wundi yavutse ryari yavukiye hehe ese amakuru ye y'amavu n'amavuko ye naya ubundi nyirizina kujya gutwinjira mu kiganiro n'ibindi tubiganiraho neza yavukiye mu mudugudu wa Kangabo akagari ka Samyonga umurenge wa Muganza karere ka Nyagatare yego mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda yavutse ku itariki y'irindwi z'ukwezi kwa gatandatu 2022 ejo bundi ku itariki eshatu nibwo ndimbati yamuhamagaye ndimbati yaraguhamagaye yamuhamagaye ambwira ko hari ikibazo afite ashaka ko naza nkakimufasha aratubwira ati ikintu nabahamagariye uyu muntu twarabyaranye abana babiri iyo n'abana banjye abana yarabampaye amaze kubampa umunsi ku munsi agashaka ngo aje gusura abana uyu mukobwa iyo duhuye avuga umukobwa wanjye ati iyo duhuye ukunda gutongana ati byiza ndabona twasohokaje nawe noneho ibyatsi mukabyiga twe tudahari mwabirangiza mukaduhamagara mukatubwira umwanzuro mwafashe baraturira rero baheraho batongana baratongana nyuma akageza ati genda nigendeye wa gatanu yibirampamagara ribira guhamagara ampamagara ndagenda ndabasuhuje yemwe mbahaye nikaze mwose mukurikira gona sasho igumana ikiriye kigona cya mbese bimangoranye nawe okay ntudakore intro ya Jean-Vire urundi twayikoze so Jean-Vire tugiye kuganira bishane ibyo bitandukanye nyuma yuko tubasuhuje Jean-Vire nkunda uburyo utangira intro man intro yawe iranshimisha cyane serious kandi kutambwiye thank you okay biriho man nutukanye urunzeka buri munsi twizere ko bameze neza cyane so bameze neza kandi bari n'amahoro uyu munsi ugiye kuganira ku majwi ya papa Firidausi yego ikiganiro ku murongo wa telefone dukesha mugenzi wacu ukora ku Mpanuro TV pass watwemere gukoresha amajwi ye wakoze cyane much respect yeah ugafatanye ugira ngo utubwira umunsi kundi hari akenewe verisiyo y'ivuko y'ibyangombwa ya tesaze de naissance ya Firidausi nigeze numva ngo arabonigeze numva kuri niti biragoye kuko abakene fishi y'abatisimu yego ariko nkanjye utarabatijwe sinza ndu fishi y'abatisimu yawe ntabwo abatijwe mapi turashize dukomeza okay so biragoye yego gusa uyu mubyeyi yatanze byinshi bitandukanye turibuze kuza kureberamo gatoya mu kiganiro by'umwihariko aho tuze kuza gutanga amajwi muri rusange kese igeze ahantu kure niko navuga ariko igeze kure hatandukanye naho umukobwa yifuzaga kugera Firidausi yifuzaga yifuzaga uburenganzira kubona uburenganzira bw'abana ndetse n'inkuru bakoze ikagira umusaruro ibyara mu buryo buri financial yego ntabwo ntekereza ko yakoze biriya afite gahunda yo gufungisha Uwihoreye Jean Bosco Mustapha ko imyaka irenze ibiri yari ishize yari gukora n'ubundi gisa nk'icyo ngicyo yari gukora icyari kuba nk'icyabaye kuri Nibati kugeza amagenga aya ngaya iyaba bishaka n'ubundi yari kuba yarabikoze cyageza 2019 nta nubwo byari no kwicara ngo hazemo no gutera kw'imiryango oya vuga ngo habaye gutera kw'imiryango kugira ngo boroshye ikibazo uko kimeze bakira urwaje yego gusa nyine hari igihe usanga nyine nicyo kiza cy'amategeko hari igihe uhishira icyaha ariko amategeko y'igice y'urwawo ntabwo yita ngo ni umuntu wanjye yaremeze gukina gutya na gutya ni nayo mpamvu n'umugabo uhohotera umugore bakabimenya n'umugore nawe hari ukuntu abwira ati jya utangira amakuru ku gihe uhohoterwa ntabwo rikwiriye ku muntu w'umugore mbene nk'uyu nguyu so gusa twizere ko ubutabera bugomba gukurikizwa bukagenda neza mu majwi bari buze kumva mu kanya gatoya yego baraza kumva ko tugendeye n'ubundi kukigaragaza ko umwana yasambanye tugendeye ku cyaha arimo gushinjwa n'imbati cyo gusambanya umwana udafite imyaka y'ubukure tukagendera ku bigaragarira amaso cyangwa se bigaragazwa n'umuryango biragoye cyane ko iki gikombe n'imbati ashobora kukirenza ibyo ngibyo bivuje dukurikije ibyo papa wa Firidausi
yatangajwe mu ijwi rye rituje. Ikindi tukiraho ngaho ejo wari wakomoje kwantu ko hari hatangiye kuza inkuru zivuga ko n'ubundi amazina Frida wose ushobora gusanga atari nako yitwa. Byari bi kuvugwa ngo kwindangamuntu atari hari ariko byo ngibyo ntago ari ibintu bibi. Wa ariko n'ubundi usanga twese twitwa Big Man. Nitwa Big Man, ya ni ibintu bisanzwe. Nitwa Emile. Yego. Yego. Ntago muri umuntu wari kubajije. Ntago ari ibintu bihenze. Ariko byari nk'omo mwaho ngaho. Nyemerera tubanze twumvishe abantu aya majwi. Yego. Y'iminota itari myinshi cyane ariko arimo byinshi birimo ukuri gutumutse tuzi nako tugira ibitekerezo dutanga n'ubundi dukurikije aya majwi muri rusange. So, na majwi nkuko bivuze dukesha mugenzi wacu Ipasi Impanuro TV yafashe umwanya agashaka nimero ya papa we bakaganira papa Frida wose harimo ukuri kwinshi kugiye gutandukanye byo muri ku itariki eshatu nibwo Ndimbati yamuhamagaye. Ndimbati yaraguhamagaye? Yamuhamagaye ambwira ko hari ikibazo afite ashaka ko naza nkakimufasha. Aratubwira ati ikintu nabahamaganye uyu muntu twarabyaranye abana babiri, none abana banjye abana yarabampaye. Amaze kubampa umunsi ku munsi agashaka ngo ajye gusura abana. Uyu mukobwa iyo duhuye avuga umukobwa wanjye ati iyo duhuye ukunda gutongana. Ati byiza ndabona twasohokanye nawe noneho ibyatsi mukabyiga twe tudahari mwabirangiza mukaduhamagara mukatubwira umwanzuro mwafashe. Baraturira rero baheraho batongana baratongana nimba atageze hatigenda nigendeye wa gatanu ribira mpamagara. Ribira guhamagara? Ampamagara ndagenda. Yego. Muraho neza baba. Muraho. Amahoro y'Imana nabane namwe. Muri Nyaruguru imvura iragwa cyangwa n'akazuba biravangavanze? Hari akazuba gake n'akayaga gake. Eke rero nagira ngo abantu badukurikiye ngire ngo mutwibwire amazina kugira ngo bamenye umuntu turi kuganira ninde. Nitwa Salimana Faustini. Yego Fose. Bahimba Rwanyonga. Rwanyonga. Ariko nkaba ndi mu Isilamu kuri kandi se mu byangombwa nitwa Abdul Karim. Assalamu alaikum Abdul Karim. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ego nishimiye cyane kuvugana namwe aya masaha y'umugoroba kugira ngo tubashe kuba twaganira ku bijyanye n'ikibazo cy'uyu mwana w'umukobwa wanyu. Sinzi niba mu by'ukuri Frida wese ari umukobwa wawe se n'umwana wa kangahe mu bana bangaho ubundi? Umwana wa kane. N'umwana wa kane? Okay. N'umwana wawe ngire ngo ibibazo amaze b'iminsi se waba ubiziho iki ubundi? Reka tugaruke uyu mwana ubundi yavutse ryari, yavukiye hehe, ese amakuru ye y'amavu n'amavuko ye n'ayaho ubundi nyirizina kujya gutwinjire mu kiganiro n'ibindi tubiganiraho neza. Yavukiye mu mudugudu wa Kangabo, akagari ka Samyonga, umurenge wa Muganza, akarere ka Nyagatare. Yego. Mu ntara y'Amajyepfo. Mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Yavutse ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatandatu 2022. Zirindwi z'ukwezi kwa gatandatu 2022. 2022. Icyo gihe nta tegeko ryo kubyarira kwa muganga ryari rihari, keretse wabaga umubyeyi wabaga yananiriwe. Ariko inda ye yarapimishijwe. Hanyuma amaze no kuvuka bagiye kumukingiza. Nderabuzima cya muganga. Yego. Hanyuma inzu nimba hari izindi mwabamo. Okay, ni ibintu ngira ngo twifuje kugira ngo tuganire wowe na cyane cyane bitewe na bino bibazo biri kuzenguruka hamwe bivuga ko wenda yabarabeshye imyaka. Ubundi uyu mwana wamenye ko atwite ryari? Ese icyo gihe ubibona ko yari umwana binumvikana ku myaka afite ujyanye n'igihe yasamiye, yari umwana utarageza imyaka y'ubukure, mwababyeyi icyo gihe mwabimenye ryari? Se mwabikozeho iki kugira ngo yenda mu mategeko umwana abe yarenganurwa kuko ni ihohoterwa yaba yarakorewe n'uyu muntu wabashije kubyarana nawe icyo gihe bikorwa? Kuko imenya nabimenye mu gihe ahubwo yari yiteguye kujya kubyara. Hanyuma nahamagawe
n'umugabo witwa Ndimbati. Mugabo Ndimbati yaraguhamagaye we bwite mwenyewe. Yarampamagaye ambwira ko ngo ambaza ko natanze mituweli kandi mubwira ko ntarayitanga. Yari majya gupimisha inzu. Okay, icyo gihe mbere yaraje aza muri Nyaruguru ariko arongera kugaruka i Kigali. Ntabwo yahaje yaraho i Kigali. Yaraho i Kigali ariko yaramanje kuza mu rugo Nyaruguru mbere yuko agaruka i Kigali kwaramirayo. Ntabwo rwose yarahazaga kugira ngo umenye ko atwite nuko nabyumvise arimo ajya gupima. Ari aho ngaho i Kigali. Yego. Hanyuma rero uri batikirimba akarampamagara amubwira ko ariko nabanje guhamagarwa n'umukobwa anyaka ko natanga amafaranga mituweli andi akamwohereza akemezo nawe andi akayitangi nkaba nakohereza amafaranga nayamwohereje amafaranga ariko noneho amaze kubimbwira mpuzana Ndimbati bakaba yumbwira nyohereza amafaranga maze siyohereza none haba ari utanga mituweli kuko yashyize hwanjye. Yego. Yatanga mituweli kabiri na rimwe rero numva ko umukobwa yabyaye nuko ariko hagataho rero Ndimbati wari usanzwe umuzi mwari musanzwe muvugana cyangwa bwa rugambere mwari muvuganye icyo gihe nubwo twari tuvuganye nta nubwo twongeye kuvugana yakubwiraga ko ari muntu ki yakubwiraga ko ari inde ko aguhamagaye mu ruhe rwego kubaza ibya mituweli y'umwana wawe yambwiraga ko arimo afasha umukobwa w'umwajya kwa muganga. Yego. Nuko icyo gihe ntabwo wabigizeho ikibazo se ngo ubaze umwana connection yaba afitanye n'uwo mugabo cyangwa niba ariwe babyaranye icyo gihe mwabikoze iki ku ruhande rwo kugira ngo murusheho kusobanukirwa? Umwana naramubagize ariko namubagize amaze kubyara ambwira ko hari umuntu umufasha. Nuko bibaho rero ejo bundi ku itariki eshatu ejo bundi ku itariki eshatu nibwo Ndimbati yamuhamagaye. Ndimbati yaraguhamagaye? Yamuhamagaye ambwira ko hari ikibazo afite ashaka ko naza nkakimufasha. Mubwira ko nta yego ku itariki eshatu z'uku kwezi. Yego z'ukuno kwezi bwo ni haciyemo iminsi ingahe itambutse mbere yuko afungwa? Kuhita nyibara urumva ariko itariki eshatu nagira ngo mbikubwire nuko ambwira ko afite ikibazo naza kumufasha kugikemura amubwira ko ntakigaramubwira ati ikibazo kifite ntikigire ite nzayikuha. Yego. Kubera ko ntawe yari ahise anyohereza nagujije amafaranga angeze i Kigali ndaza iwe hari Karama. Karama ajya kwa Ndimbati mu mudugudu w'icyitegererezo. Nuko hari baramwe babiri hari umudamu we hari na mama we hari n'umuyobozi w'umudugudu ubanza hari umuyobozi ariko nimba ari umutekano nimba ari mudugudu ntabimbabariyemo kuko sinashoboye kubivangura neza. Yego. Ariko hari umuyobozi wo mu mudugudu nuko hari n'undi muvandimwe nagera yahamagaye twari twahuriye nuko aratubwira ati ikintu nabahamagariye uyu muntu barabyaranye abana babiri none abana banjye abana yarabampaye amaze kubampa umunsi ku munsi agashaka ngo ajye gusura abana ndetse akaba igihe ageze nijoro naho kazana nijoro ngo ajye gusura abana none ibyo bintu ndabyambiye none uyu munsi hageze havuga ko abana babakeneye yewe abana yarabazanye none sinabakanga kuko ikazi ariko ikintu nshaka ni uko muntegurira amafaranga mwambwira nazajya muha ku kwezi yo gufasha abo bana. Yego. Nuko arangije kubivuga ati ndabona ibyiza rero uyu mukobwa iyo duhuye avuga uwo mukobwa wanjye ati iyo duhuye dukunda gutongana ati byiza ndabona
twasohokaje nawe noneho ibyatsi mukabyiga twe tudahari mwabirangiza mukaduhamagara mukatubwira umwanzuro mwafashe yego nuko umukobwa ati yewe ntabwo mubasohoka sisohoka ibyanjye ntimushobora kubyiga ndahari yego ntabwo mwabyiga ndahari nuko baraturira rero baheraho batongana baratongana baratongana nyuma akageza ati genda nigendeye igirwasarira ndayanze arisohose njyewe narakimwe ndasohoka ndamuhamagara ati kuba wankuye Nyaruguru nkaba ndi hano none ukaba ugiye ubwo urambaniye ubwo se namanuwe ni nazanywe ni aragaruka ageze mu nzu barongera baratongana ati noneho ndagiye kandi ntihagire umuntu ujya kumpamagara ngo ngaruke ikintu mvuze uyu muntu uyu mukobwa ikibazo tuzongera kuvugana na leta ari mu buyobozi naho nta yandi magambo ushobora kuzongera kuvugana yego ahita asohoka asohotse umukobwa nawe afata abana be babiri arabasohokana twagize burya twumva barimo barabarwanira hanze twumva barimo bararwanira hanze basohoka turakingura tubona ndimbata umwana ahita amwinjirana mu nzu umukobwa nawe ahita atwara umwe arakomeza aragenda ari mu masani hagati ya saa mbiri na saa mbiri n'igice z'ijoro agiye rero nuko turaje abo ba hafi barataha jye naraye aho ngaho kwa ndimbati jye na mama we ndimbati nawe ntabwo yaraye aho nziza aho yagiye mu gitondo aramza kumuvugisha niko ngira ngo ntahe ati undindiriye ati hari akazi kenshi ndimo nuko yaje kuza mu masaha sita ajye saa sita arambwira ati we muzehe nagira ngo umpamagare uriya mukobwa wawe ati buriya sinamuhamagara ntibyakunde umpamagariye azatware uyu mwana kuko abana ni batoya kandi ni impanga ntawabatanze ninda bidakunze agarure uwo yarayajyanye asanga undi hano utekereza mpaye nicyo umwaka umukobwa ndamuhamagaye muhamagara arambwira ati reka nze umwana mutware yego urahagera mu minota ingahe urahagera mu minota mirongo itatu ndamuhagera yego nuko ubwagere ndigendeye akansanga hano ati kuko iyo tubonanye turatonga gendera araza agana ndimbati ntibamuhaye umwana muhaye imyenda y'abana n'utundi dukoresho tw'abana basi umukobwa arajya ubwo hari yari bibaye nka saa saba z'ijoro mu masaha munani saa saba z'ijoro za manywa zo ku cyumweru ubwo mwafashe undi munsi ubwo rero yewe ndimbati saa munani abaraje kwa matike hari ubukwe ngiyemo ajya mu bukwe nanjye nabonaga ko ntagera Nyaruguru hari umugwandimwe nari mfite Bugesera ntantega ndi Bugesera ntarayo burajya ku wa mbere imirirwayo wa kabiri yaza ahani Nyaruguru wa gatatu rero numva ibintu byayongagira ibyo ku maradiyo ku matelefone numva inkuru yabaye kimomo rero nanone nkomerezeho wa gatanu ribi irampamagara ribi iraguhamagara irampamagara ndagenda n'umukecuru wanjye uhageze batigenda kasitoma heya abu muvugane ubwo ni ribu yo mu murenge wa Muganza cyangwa yo mu murenge wa Muganza agenda asoma keya twaka amarangamuntu yanjye na umukecuru arayafotoye aradusubiza ati nigenge nijoro muri iri joro ryakeye mu masaha moya n'igice cya mbere agize nyambona umuntu mudugudu atumye ko kuri ribu banshaka icyo gihe bafata amarangamuntu cyangwa ari ibindi mwaganiriye ugeze kuri ribu posti ya Muganza ribu ntitwaganiriye umuntu uyu munsi niho twaganiriye ubwo rero ati witabe kuri ribu mu gitondo yego
Nyuma yuko mumenye ko yenda Ndimbati yabyaje n'umwana wanyu mbere, ese hari ubufasha runaka yababwiye ko mbere yuko babwira ati nkeneye ko muduhuza mukantegeka amafaranga, yenda twazajya tugerageza kuba twatanga kugira ngo umwana abone ubufasha ndetse n'abana bakure neza? Hari ubufasha umuri yajyaga mumenyera mbere abwiye ati musanzwe mufasha ibi, ndamwishyurira inzu se, ndamugabura abana bagaburira se, mbamenyera amata? Nkuko yenda bamwe bagiye babibona bavuze ati uyu ni witegereza bari abana ntabwo ari abana bashonje, ni witegereza bari abana ntabwo ari abana bafite imibereho mibi. Ku ruhande rumwe ubundi Ndimbatambwiye ko yenda mbere yuko umukene ko mahuza hari yabafashaga iki bari abana nyirizina na n'uriya mwana wawe ubabyara bari? Yego sa, numvaga ko hari ibyo yamufashaga yabageneraga, gusa ariko ngo byarangira kugira ngo hazaboneke ibindi bikaserera bikabiza ibibazo, kandi bubanza ngo n'ibyabonetse byabaga bidahagije. Ayo ni amakuru ariko mvuga ntabwo ari ibyo nahagazeho, nagiye nihagararaho nagiye. Yenda ku kindi kigira giti, ese mwaba mwarigize mubwira Ndimbati ko nyuma ko ibyo byose biba ko yaba yarabyaranye n'umwana atarageze imyaka yabaryamye n'uriya mwana atarageze imyaka y'ubukure, n'icyo kintu akimenye amenye ko yenda mu gihe runaka byaramuka bibaye ibijya hanze bishobora kuba byamugiraho ingaruka zirimo no kuba yafungwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20. Mwaba mwarigize muganira nawe ku ngaruka bishobora kumugiraho kuba yarabyaranye n'umwana wanyu kandi atarageze imyaka y'ubukure?
hari impamvu zimwe hari impamvu zimwe uwo mwana ni namwagira mbwira ko wewe imbati ngo yari yaramubwiye ko yari yaramubwiye undi muntu yandikisha ko ari we babyaranye abo bana noneho bajya gukomeza kugenda hari ikibazo cyo gukurikirana kugira ngo abana bazajye kuri se wabo yego nuko rero ibyo bintu babibamo nta n'ikindi umuntu ari kurwangamo ejo bundi mu kwa mbere k'uyu mwaka yes nibwo ndimbati ngo yati nk'abafite ngo kuko naje no kubona attestation de naissance yaje kwa ku mukobwa ibitanda byo kwa muganga yego noneho aragenda irangamenyerere sinzi umurenge yagiyeho cyangwa akarere ariko yagiyemo yagiyeyo noneho wa muntu yari yaramubwiye akirishaho bamukuraho noneho abana bikoraho ikindi gihe rero wenda twashoboraga kuvugana ni uwo munsi nibwo twari tubonanye ejo bundi kwa gatandatu okay yenda sinshaka kugufata umwanya munini ku ruhande rwanyu yenda ku muryango wanyu nk'ababyeyi b'umwana icyifuzo cyanyu ni ikihe kugeza uyu munsi wa none yewe ibintu biri mu buyobozi rero kuko iki gihugu nzi ko ari igihugu kigendera ku mategeko urumva rero nta cyifuzo kindi gihe nafata kirenze icyo amategeko yazateganya yego nze reka yenda tubashimire ku kanya muduhaye yenda ku bindi bitekerezo cyangwa se andi makuru twashaka turizera ko muzajya mudufasha kugira ngo abantu bakurikirana iyi nkundura iriho uyu munsi wa none bazajya bamenyaho ibintu byerekera kugira ngo gahunda zikomeze kugenda neza.